cya gihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda nimundeke mundeke nanjye mvuga intimba yanshegeshe bavandimwe maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe ipfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira suje futi z'u Rwanda namwe mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda turasuhuza kandi abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi bitemera ihuza abanyarwanda mu magambo y'imyenya ni RBB mu magambo arambuye ni Rwanda Bridge Builders cyangwa se le bâtisseur du pont inter Rwanda kuri uyu mugoroba abanyarwanda twabateguriye ikiganiro nkuko tubisanganywe muri gahunda ni gahunda yo muri uku kwezi gahunda ijyanye no kwibuka kuzirikana no gusabira abacu badukuwemo ndavuga abahutu bazize genocide bakorewe na FPR inkotanyi ni mu gihugu cy'u Rwanda no muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo muri uku kwezi rero kwa cumi tukaba turi muri iyo gahunda nyine yo kwibuka ukwezi kose kuri umugoroba rero tukaba twabateguriye ikiganiro ni ikiganiro kiri muri za gahunda zacu dusanganywe tukaba dufite abatumi umutumirwa twatumiye kugira ngo azatuganirire kuri uyu mugoroba turaza kuganira muri rusange ku bintu birebana nuko icyaha cya genocide kitagomba kuba kidakwiriye kuba umutaka cyangwa se gusimbura ibindi byaha ndengakamere byakorewe kandi bigikorerwa abanyarwanda kimwe no kuba inkoni yo gukubitisha abandi basigaye cyangwa se kuba urwitwazo rwo kugira ngo hatazagira undi munyarwanda n'umwe mu gihugu utakavuga ati nakorewe bamfashe ku ngufu bansenyeye inzu banyiciye umuntu cyangwa bankoreye bimwe n'ibyakorewe abakoreye genocide bimwe n'ibyakorewe abatutsi bamwe rero bakabona ubutabera abandi ntibabubone bityo kikaba imwe mu nkundi yo gucecekisha nyina abantu no kubafunga umuntu wangu badashobora kuvuga kuri uyu mugoroba rero ndatize cyane turi kumwe n'umutumirwa watumiye kugira ngo azatuganirize aganirize abanyarwanda muri rusange abumva ururimi rw'ikinyarwanda n'abakunda amahoro mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo nyine mwumve icyo avuga kuri iyo nsanganyamatsiko maze kuvuga ndagira ngo ndatize cyane Muzecondo muri inararibonye Muzecondo n'umusaza kandi mu kinyarwanda bajya bavuga ko utaganiriye nyine n'umusaza ntumenya ibyo sogokuru yasize avuze tugira amahirwe kuba tugifite abasaza bacu bibuka ibintu ndetse banabizi kuturusha kandi bagomba kutuganiriza kugira ngo tumenye kukahise cyangwa kukahise twumve no kuburyo batekereza ibi imbere kukazaza cyangwa kukazoza mugandi wo murundi Muzecondo tubahaye ijambo kugira ngo musuhu mwibwire abakurikira ikiganiro n'abazagikurikira mu minsi iri imbere kandi mundabasuhuze ijambo ni ryanyu banze ukureho miyute banze ukureho kandi yego ndabyibutse urakoze muvandimwe Jean Bosco Ngarama yenge mvuga ngo ni Ngarama wewe numvise uvuga ko ari Ngarama byo narabifashe
nkananye nkabagusuhuje cyane cyane gushimiye kumpa ijambo ariko ubwo turi muri uku kwezi ko kwibuka abavandimwe bazize ari ya genocide y'abahutu ari n'ibindi byaha byose byabaye muri kiriya gihugu cyane cyane kubadakunze kwibukwa ndagira ngo nabo dufate umwanya tubibukiye kandi tubunamire kuko n'abanyarwanda bapfuye urupfu rubi ahubwo ntibihabwa agaciro ari nabyo bamwe bavuga ngo ni ugupfobya genocide nsanga ari byo ahubwo byo kwitwa byo nakwita gupfobya ikibi ari nacyo umuntu witwa Hannah Arendt yitaga banalité du mal gupfobya ikibi ugasanga ntushaka kumenya ko nabo bantu bavaga amaraso bakaba barapfuye urupfu nka ruriya rero ni byiza ko twibuka abo banyarwanda tukabibuka bose nk'uko n'uyu muririmbyi amaze kukivuga Kizito jyewe naje hano uvuze ko nyine ndi umutama nk'uko umurundi yavuga ubundi kera ndakunda kubwira abantu ko ndi umusoro utwaje abasaza imvi ariko ubwo ngubwo ndavuga ndwanya ubwo busaza n'ubungubu uranze buramfata benshi turaziranye kuko nagiye mboneka mu bintu byinshi harimo za muri politiki mu Rwanda no muri za politiki za hano hanze ariko nkatekereza ko ubu munsi mbonaje ngira ngo tuganire nk'umuntu wenda ufite experience cyangwa se unaribonye mu bintu byo kurengera impabe n'indushyi mu bintu byo kubunga amahoro kubungabunga amahoro akaba ari wenda ngira ngo tuze kujya kuganiraho ntavuze izindi ngofero nagiye nyuramo nagiye nambara hirya no hino tuganire kuri icyo ngicyo aje kuri iyo karite wenda umuntu ushobora kuvuga ati mfitemo ubunararibonye ndi mpuguke cyangwa inzobere uko ushaka kubyita kuri ibyo bya action humanitaire uvuge conflict transformation and peace building donc ibyo aribyo tuganiraho nibyo bituma nshaka kugira ngo nange icyo kiganiro ancient qualité atari ibindi byose nahoranye kera urakoze cyane Muze Cyondo kuba yibwiye abakurikiye ikiganiro kuri uyu munsi nagiraga ngo twerekere ku kwa bwana turi ku nkiko ari hafi ni umuvugizi w'urwego rw'abubatsi bitemeri huza abanyarwanda magambo ahimye ni RBB nkuko nabivuze cyangwa Rwanda Bridge Builders ndagira ngo nawe asuhuze abakurikiye ikiganiro ababwira n'impamvu y'iki kiganiro bwana Francois ijambo ni iryanyu Ngarama urakoze kumva ijambo ndabanje kukuramutsa mbanje kuramutsa umutumirwa wacu mukuru kuri uyu munsi si ubwa mbere tuhura kandi twizere yuko uyu muco wo kugumya gusangana uzagumya kwiyongera ndamuramukije rero kandi muhaye ikaze muri aka kanya ndaramutsa abadukurikiye bose ndamukije abanyarwanda aho bari hose ndamukije abumva ururimi rwacu namukije kandi n'abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi bitemere buza abanyarwanda mu bihugu baherereyemo ibyo ari byo byose namukije n'abazatwumva mu gihe kizaza nibyo muri aka kanya dukurikije gahunda y'uku kwezi ko kwibuka ku nshuro ya kabiri genocide FPR Inkotanyi yakoreye abahutu mu Rwanda no muri Zaire yahindutse Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo iyo genocide nk'uko tubizi ingabo za kariya gatsiko zikaba zarayitangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda kugeza n'ubu ngubu ikaba igikomeza haba mu Rwanda haba no muri Congo tukaba rero muri aka kanya twongeye kwihanganisha baba abanyarwanda baba abakongomani
ndetse baba n'abandi bose babuze ababo muri ariya mahano yabereye mu Rwanda. Nk'uko dusanzwe tubigenza, nkabangira ngo muri aka kanya dufate wa munota, noneho abari bo duheraho iki kiganiro tubibuke, dufate umunota wo kubibuka mbere y'imirimo yacu y'uyu munsi. Murakoze. Nibyo rero Ngarama, nk'uko wabitangiye ikiganiro ubivuga, tugira amahirwe ko dufite abantu bafite ubunararibonye mu bintu byinshi. Uyu munsi tukaba twishimiye umutumirwa wacu Bwana Gervais Kyondo waje kutuganiriza, kuko nk'uko wabivuze rwose turabizi twese twarabibonye yuko mu Rwanda ndetse hari n'Umubiligi ejo bundi warimo avuga ati mu Rwanda habaye jenoside enye, avuga yuko habaye jenoside y'Abahutu, haba jenoside y'Abatwa, haba jenoside y'Abatutsi, haba na jenoside nubwo atabivuze, kuko yavuze avuga ati yakomereje muri Zaire, ariko aravuga ati jenoside yabaye ku butaka bwa Congo mu mpunzi, aho biciye impunzi bakica n'abaturage ba Congo. Mu Rwanda rero by'umwihariko agatsiko kamaze gufata ubutegetsi kafashe jenoside yakorewe Abatutsi kayigira inkoni yo gukubitisha uwo ari we wese ushatse kugira icyo yavuga, ku buryo byageze no mu mahanga. Ibyo ngibyo ntabwo ndi buze kubitindaho, wenda umutumirwa wacu ari buze nabyo kubikomozaho, ku buryo haba mu Rwanda haba no mu mahanga umuntu wese washatse kugira icyo yavuga bwabaye ubuhiri FPR Inkotanyi yakubitishije abantu igihe kirekire. Akaba ariyo mpamvu abanyarwanda benshi cyane cyane abari hanze bakunze kubivuga, bavuga bati hari igice kimwe cy'abanyarwanda gifite uburenganzira ikindi gice kidafite. Hano nkaba nshaka kuvuga cyane cyane icyo gice cy'Abahutu twibuka muri ibi bihe, muri uku kwezi kwa cumi kwahariwe kwibuka nyine no kunamira abazize iyo jenoside yakorewe Abahutu mu Rwanda no muri Congo. Bakaba barabuze uburenganzira bwo kwibuka ababo, bakaba nta burenganzira babonye bwo kugira ngo babe nabo bahabwa ubutabera. Muri make guhera umwaka ushize ubwo twatangiraga uku kwezi kw'icyunamo, nibwo abantu benshi banagiye batanga rwose n'ubuhamya bakavuga bati noneho natwe hari umutwaro tugiye gutangira kwiruhura, kuko burya kwibuka hari kwibuka abapfuye ariko hari no gufasha abasigaye. Muri uko gufasha abasigaye tutarebye ibyo bijyanye n'ubutabera, hari ibyo dukunda kuvuga yuko abenshi baza gutanga ubuhamya n'abaza kuvuga agahinda baciyemo, kuko turabizi mubize ibintu bya psikoloji, bimwe mu bifasha kuvura abantu ubwo nabwo ni uburenganzira bwo kuba abantu babona ubuvuzi, bimwe mu bifasha abantu ni ukuvuga akababaro bafite, uwo mutwaro nyine baba bafite bakawivanaho, ndetse byaba binashoboka bamwe bakaba banaboneraho n'akanya ko kuba bashaka teretoma ihagije. Muri make rero ntizimbye mu ijambo, baramanga bangusubije ijambo
noi gushimira nyaguhorana Imana cyondo waje kwifatananya natwe muri uku kwezi nakoze ntabwo yaje uyu munsi kuko twatangiranye mu muhango wo gutangiza uku kwezi kw'icyunamo. Urakoze rero. Murakoze Bwana Francisco Saveri, turi ku nkiko, ni umuvugizi w'urwego rw'abubatsi b'itemeri rihuza Abanyarwanda, akaba aherereye mu Burusiya. Muzehe Chondo, mu gusuhuza no kwibwira abakurikiye ikiganiro n'abazagikurikira, yigeze agaruka ku kintu cy'uko yavuze ko ari impuguke mu bijyanye no gukemura amakimbirane. Sinzi uburyo babivuga neza mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ndumva ari numvishe duke. Muzehe Chondo, mwavuze ko muri impuguke mu bijyanye n'iki, gukemura amakimbirane n'amahoro, cyangwa mwabimbwira neza mu Kinyarwanda? Nababwiye ko ari ukubungabunga amahoro no gukemura amakimbirane. Okay, murakoze cyane. Ari byo mwenda mu Cyongereza bavuga ko ari peace building and conflict transformation. Arakoze cyane. Muzehe Chondo, kudusobanurira neza kugira ngo abakurikiye ikiganiro bashobore kubyumva. Mu ndirimbo itangiza iki kiganiro, uriya Kizito Mihigo yararirimbye. Kizito Mihigo yatanze ubutumwa ntacyo atabwiye Abanyarwanda. Hari aho yagarutse avuga ngo hari bamwe ngo bafite ipfunwe ariko bakaba bataragiriwe nabi, ngo ariko iryo pfunwe ryapfukiranye ishavu ryanjye, kuko hari abitwaje ibyabaye mu Rwanda, ndavuga nka jenoside nyine yakorewe Abatutsi, barayitwaza bashaka gupfukirana ishavu n'agahinda kabandi. Ibyo rero naje gusanga neza neza iriya ndirimbo, ibyo Kizito yaririmbye, wagira ngo bibaye impurirane. Nibyo tugira ngo Muzehe Chondo atuganirize kuri uyu mugoroba. Muzehe Chondo, ijambo ni iryanyu kugira ngo muganirize Abanyarwanda. Hano turi kuri radio y'Abanyarwanda, ijambo ni iryanyu. Bosco, urakoze cyane. Ndashimira na introduction yakozwe na Bwana Turikunkiko. Yasobanuye akamaro ko kwibuka mu mibereho ya muntu no kuba wakomora ibikomere afite ku mutima. Ibyo byose birajyana n'iyo ndirimbo nawe wari umaze kwibutsa y'uriya muvandimwe Kizito nawe wavuye ku isi yambuwe ubuzima. Turimo turavuga kwibuka wenda bagenzi bacu cyangwa abavandimwe inshuti zazize Jenoside yakorewe Abahutu, ariko mbere yo kugira ngo tugende twimbike mu kiganiro ntacyo bitwaye kugira ngo abantu bagende bibukiranye. Iri jambo Jenoside ni ijambo rishya, ni ijambo rishya kuko n'uwarihimbye Bwana Raphael Lemkin wari Umuyahudi w'Umunyapolonye yagiye kuribona byarabanze kumvuna ashakisha uko yakwita ibyaha yari amaze iminsi abona n'abandi ndetse b'ibihanganye kuri iyi si byarabarananiye kubona iryo jambo. Nuko kujya kurishakisha yabanje kubyitabira ngo bya barbari cyangwa se vandalisme asanga ntibihagije, arangije afata ririya jambo Jenoside afashe ijambo ry'Ikigereki genos na cire ry'Ikilatini bivamo Jenoside, ariko akabikora yanga ko yakoresha andi magambo bakoreshaga hirya no hino mu zindi ndimi. Ntabwo mvuga Ikidage, nta nubwo hari ndakizi, ariko hari ijambo bo bakoreshaga rishobora kujya kwitwa nk'ibi bya Jenoside ngira ngo baryita ngo ni Volkermord. Ati ngiyi ntabwo ndi burifate, reka dushakire indata zagira bajya kuryitirira. Bibanza gutinda Abayahudi bakavuga Shoa, bakavuga biriya bya Holocaust, ariko arakomeza arahanyanyaza, aza kuvuga iryo jambo rya Jenoside ararisunika riza kwemerwa n'umuryango w'abibumbye muri 1948. Hagati aho ngo hari ibindi byari byageragejwe
nk'ibyo byakorewe abayahudi ngo tuvuga ni Holocaust nubwo tuvuga ngo ni Shoah. Hari ayandi magambo yari yakoreshwaga icyo gihe n'ubu ngubu wenda turi bugarukeho bitewe n'ibisobanuro nyine bayahaye. Ndashaka kuvuga bavugaga ibyaha by'intambara, bakavuga n'ibyaha byibasiye inyokomuntu, nibyo byakoreshwaga icyo gihe, ari n'ubu byashyizwe mu masezerano mpuzamahanga. Iryo jambo rero naryo rije muri amasezerano mpuzamahanga, ngira ngo ayazwi cyane ni ayabereye i Londres, ni amasezerano bitirira Nuremberg, cyangwa se bakabyita na statut, bakabyita n'ibindi byose, ariko byose bivuga kimwe, ni ibirebana n'ibi byaha byibasiye inyokomuntu n'ibyaha by'intambara. Mu mwaka wa 1948 wajemo ndetse n'amasezerano menshi yagiye yemezwa. Yego, tumaze kuvuga iringiri ryo amasezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cya jenoside, aribyo tukomeze kuganiraho ubu ngubu, ndetse haza n'izindi convention za Geneve, izo convention zibenye nazo zikagira zigahana ibyaha birebana n'ibyaha by'intambara n'uko intambara yagombye kuba yitwara. Nyuma rero iryo jambo ryarasinziriye, ntawe arikoresheje, ndavuga rya jenoside. Ndetse no mu Bayahudi urukiko rwabereye rwa Yeruzalemu rwaburanishije umwe mu bantu b'abanazi ba nyuma witwa Eichmann, wari wageze gutya aratoroka muri 1945, aturoka gereza Mossad, ndavuga ziriya nzego z'ubutasi za Israel ziza kumuvumbura muri Argentine aho yari yihishe, araza baramuburanisha. N'ubwo iryo jambo jenoside ryari ririho ntabwo barikoresheje, bamureze ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyokomuntu, nibyo bakoresheje, ntabwo icyo gihe ntibakoresheje jenoside. Biza kubaho ngaho, ndetse bashyiraho n'andi masezerano yo kwerekana ko ibyo byaha bidasaza. Hari amasezerano mpuzamahanga avuga ko icyaha cy'intambara, icyaha cyibasiye inyokomuntu kidasaza, ayo bamemeje muri 1968. Biza kuzamuka, mbese bifata umurego urebye muri iyi myaka ya za 90, tutangiye kuvuga jenoside yakorewe mu Rwanda cyangwa kuri Abanyarwanda, kimwe n'ibiriya byabaye muri mu byahoze ari mu cyahoze ari Yugoslavia. Ijambo risubira inyuma bareba niba undi bwicanyi bwabayeho, bakajya barikoresha bavuga ko ni jenoside yakorewe aba n'aba, ni jenoside yakozwe aha n'aha. Izo zose zizamutse urebye ari muri ibi byacu byo mu Rwanda, nabyo bisa naho byatumye bijya nyine ara surface, ariko ibindi byari byicecekeye biraho ngaho. Nagira ngo byumvikane ko icyo cyaha cyaragize bamwe, nk'uko natwe batubuza no kubivuga mu Rwanda, ngo ntibavuga akakubwira ngo ntabavuga amarorerwa yabereye mu Rwanda, ngo bavuga jenoside yakorewe Abatutsi, ntabavuga intambara yo muri 1994 ni jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyo byose byaje bifite impamvu. Impamvu ni uko Nations nizo zavugaga, zakoreka ijambo jenoside yakorewe Abanyarwanda, jenoside Rwanda. Rwanda w'icyo gihe twakoreshaga itsembabwoko n'itsembatsemba, ntihazemo ibyaha by'intambara. Kuki bitawemewe urugikubita? Kubera ko bari bazi neza ko impande ebyiri zari zihanganye zakoze icyo cyaha. Ashaka kuvuga FPR imwe n'ingabo za leta zari ziriho, ntiwavuga ngo nta byabayeho. Iyo wemeye ko ibyo byaha by'intambara bizamo, ugomba gukurikirana ababikoze. Nibyo rero ntekereza ko Inkotanyi zanze ko icyo cyaha cyajya kinakoreshwa kinavugwa kugira ngo kibigendere kure. Nanone biza kumera gutyo,
ibyo by'itsembabwoko n'itsembatsemba bo bakuvugaga ngo ni genocide n'ibyaha byibasiye inyokomuntu nabyo bagira gutya ibyo byibasiye inyokomuntu barabyishitura babivanamo byose byitwa genocide yakorewe abatutsi kugira ngo ibyo byaha byibasiye inyokomuntu hatazagira ubikurikirana uko nabo bazi neza ko babikoze ndavuga ingabo za FPR zizi ko za babikoze barakubura basigara aho ngaho nta ubasha kubikoresha kugira ngo ikibuga gisigare cyose ari icya genocide yakorewe abatutsi bagikubitishe uvuze uwo ari we wese bavuga ibintu byo kuyipfobya ariko batazi kubapfobya n'izi mfu z'abanyarwanda bandi ari byo nababwiraga ba uriya mudamu yise la banalité du mal upfobya ikibi muyobozi w'iki kiganiro murabizi neza ko iyo umuntu yishe undi muri kiriya gihugu ukagenda ukica umuntu umwe bikajya mu rukiko bikagufata ibihano urabibona ariko iyo uvuze uti hari miliyoni ibihumbi magana by'abanyarwanda bapfuye uti sinshaka kugira ugira icyo abivugaho babone uburenganzira nibura bwo kubibuka babe bagerageza no kubona impozamarira babe babona ubutabera ni ibintu by'akaga ari byo mvuga ko abanyarwanda bose bagomba guharanira icyo kintu niba dushaka kuzagera ku bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ko niba umuntu umwe uhohotewe abona ubutabera mu nkiko z'u Rwanda ni ngombwa ko n'abanyarwanda bose baba ibihumbi n'ibihumbagiza bakwiriye kuba babona ubwo butabera ntibikwiriye rero ko umunyarwanda umwe wenda wazize koko ibyaha cya genocide yakorewe abatutsi yakwitiranwa n'undi wishwe azira icyaha cy'intambara wize banako wishwe azira ibyaha byibasiye inyokomuntu wishwe azira utuntu atunze bagira ngo batumusahure byarabaye buri wese ubu ngubu nibo bashaka gusahura babyita genocide byarabaye n'icyaha gisanzwe bikitwa genocide ari byo wise gukubitisha abanyarwanda iyo nkoni ya genocide yakorewe abatutsi muri iki gihe rero icyo nshaka kugira ngo dushimangire nuko nkuko nabivuze muri mu nzira nziza zo guhera ku kintu cyoroshye cyo kwibuka abavandimwe bibagirwa bashyizwe ku ruhande bapfuye rw'agashinyaguro bapfuye rubi haba mu gihugu haba no mu mashyamba ya Kongo nicyo ni ikintu cy'ingenzi mu rwego rwo komora ibikomere abantu bagendana nabyo mujya mwumva ngo bamwe barahahamutse abandi barwaye ibinibi bidasobanutse ubwabyo kwibuka ni ikintu gikomeye ikizakurikiraho nuko ubutegetsi bwaba bwo mu Rwanda bw'iki gihe bwaba ubuzaza mu myaka iri imbere kuko uko bimera kose ntawategereza ko bizakorwa n'ubu butegetsi buri Kigali ariko ubundi buzaza bufaza bafite aho bushingira buvuga ko abantu bakwiriye kujya gukomeza iyo gahunda yo komora ibikomere byo ku mitima y'abantu ikindi rero noneho nagira ngo wenda navugeho abantu bakomeje kujya haba impaka ni ukuvuga ngo ntago za genocide zishobora kuba ebyiri yuvuze ko ari double genocide urimo gupfobya genocide yakorewe abatutsi kubera ko bavuze genocide y'abahutu ibyo ngira ngo n'abandi barabisobanuye ugiye ugasoma iriya ngingo ya kabiri y'amasezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cya genocide bisobanura genocide icyo ari cyo eswe hari abantu barapfuye bazira ubwoko bwabo hari abatutsi bapfuye bazira ubwoko bwabo cyane inki cyabaye ni genocide hari abahutu bapfuye bazira ubwoko bwabo cyane
bazize jenoside. Ejo bundi nababwiraga yuko urebye ibivugwa muri iyo ngingo uko ari bine ugashyiramo amadini na Eglise Katolika nubwo batabikurikirana wavuga uti tumaze kubona bariya abasengeri bishwe bazira ko ari abasengeri bamaze kubona abapadiri bishwe bazira ko ari abakatoli ababikira n'abandi bose niriya ntabwo bigombera umubare munini ushobora kuvuga uti nyamara ibi ngibi ni jenoside ikindi ni iby'abantu bavuga ngo ninde ugomba kuyita kwita izina ntabwo ari nation zindi zita jenoside izina ntabwo ari byo ijambo jenoside muraryumva hano hirya n'ubu ngubu murabona muri Ukraine bitewe n'uruhande uriho baravuga bati barimo barakora jenoside intambara zo muri Sudani barakubwira bati barakora jenoside ntabwo ayo magambo bayakoresha ari uko babanje gusaba uburenganzira runini ikibaho bababwiye cyangwa se banakurikiza ubu ngubu ni uko urukiko rwashyizweho nk'uko waba ugiye no mu rukiko rundi ujya kuburanishwa ko wibye inka cyangwa se wishe umuntu rushobora kukwemeza icyo cyaha daboro cyo kwiba cyangwa cyo kwica bakavuga bati rero ntabwo ari nations byemezwa n'urukiko ubundi byangana kabaye rurukiko rwa nations ni cour internationale de justice yakagombye kubyemeza ariko bashyiraho izi nkiko zispecialize nk'uko bari bashyizeho rero rwa rusha rwananiwe kwemeza ibyabaye mu Rwanda kubera no kujya rwateshutse ku ntego zarwo zo kugira ngo ruburanishe ibyaha byakozwe mu Rwanda muri kiriya gihe cyo muri za 1994 noneho runakarifiye n'ibyo byaha iyo rumara gukarifiye ibyo byaha rukajya gukurikirana impande zombi ntekereza ko n'icyo cyaha cya jenoside yakorewe abahutu cyarashobokaga cyangwa se byanapfuba ubujye binapfubye bakavuga ko habaye ibyo byaha byibasiye inyokomuntu n'ibyo byaha by'intambara byakagombye kuba byaraburanishijwe ndagaruka rero kuri uru rukiko noneho bitiriye Statut de Rome Statut de Rome ari rwo urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ni ibihe byaha rukurikirana icyaha cya jenoside rukurikirana ibyaha byibasiye inyokomuntu rukurikirana ibyaha by'intambara rugakurikirana n'icyaha cya agression icyaha cya agression nanone ngira ngo n'abana nigeze kubikomozaho mvuga ni nicyo cyaha cyabanje gukorwa bwa mbere kuko muri 1994 ingabo zateye hariya yego zaje kugira ngo babyita ni bya FPR ariko mu by'ukuri mu maso y'amategeko mpuzamahanga harimo icyaha cya agresiyo ntekereza ko n'ubutegetsi bw'icyo gihe bwanditse igitabo kigaragaza ukuntu ibyo byari ibyaha bya agresiyo ahubwo byaje gupfira hehe ko d'abord batagize imbaraga nyinshi zihagije zo gutabaza abantu ngo babashe kugikurikirana hanyuma ntabwo icyaha nka kiriya gishobora cyakurikiranwa n'ubu ngubu n'ubutegetsi buhari ibyo byo ni ukwirebera mu mazi yego n'ubusanzwe kiraruhanya kugira ngo bemere ko ari agresiyo biraruhanya ariko nka kiriya ntabwo wavuga ngo icyo ngicyo wenda tuzabireba tuzakibona ku bireba u Rwanda ariko ibindi biriya turimo kuvuga bya jenoside uriya mugabo nababwiye wanyere kuzana izina ariwe Raphael Lemkin bamaze kuyemera muri Nations Unies icyo yakoze cyabaye cyo kujya kwirukanka mu bihugu byose ati nyamuneka nimutegeje mu mategeko yanyu icyaha nako amategeko hari icyaha cya jenoside ntabwo bizagomba kurindira abantu bari hanze kugira ngo aribo bazaza kuri bo bazabacira izo manza byarirengagijwe ntabwo ari ibihugu byinshi byashyize bishyira mu mategeko yabyo ariko imaze kuba mu Rwanda iryo tegeko ryagiyeho ndetse bagenda banarirushaho gukaza umurego kugira ngo yego
rihana icyo cyaha ariko noneho rinacecekeshe n'abandi bararikaza ku buryo bugaragara. Nibi rero niho natangiye ndimo mvuga ko bavandimwe dukuri turi muri iki kiganiro mwumva ko ntabwo icyo cyaha n'ibyo byaha bindi ubutegetsi bwa FPR bwirengagije, ariko ndavuga bukirengagiza kubikurikirana bubizi neza bubishaka kugira ngo ababikoze badasanga bari mu ngabo zabo mutekereza ko buzakorwa ejo cyangwa ejo bundi buzakorwa, ubwo butabera buzakorwa n'abazaba barasimbuye buriya butegetsi. Ni kuki ari ngombwa ko ubwo butegetsi bukurikirana biriya byaha byose? Ndavuga ibyo ngibyo navuga n'icyo cya genocide, crime contre l'humanité, crime de guerre. Ndabivuga kubera ko na buriya iriya Holocaust ariyo genocide yakorewe Abayahudi. Bashyizwe urwo rukiko mpuzamahanga rwa gisirikare rwa Nuremberg barushyiraho muri 1945. Harimo ibihugu 9 byari byarigaruriye Ubudage kugira ngo buburanishe ibyaha by'intambara byose. Haburanishijwe abantu 24. 24 kuri biriya by'Abayahudi bose. Ntabwo nemeza ko ntabo ngabo n'umuntu uvuga ati ndashaka ubutabera bigeze babona abasigaye babonye impozamarira. Iki ngiki urukiko mpanabyaha rw'icyahoze cyitwa Yugoslavia rwashyizeho n'umuryango w'abibumbye ngo ruburanishe ibyaha by'intambara byakorewe muri Balkan mu myaka ya 1990 ejo bundi kimwe nabwiraga ni kimwe n'abira by'iwacu. Rwatangiye muri 1993 rugeza muri 2017. Urwo rukiko rwashinje ibyaha abantu bagera kuri 161. Bamwe bahamwa n'ibyaha, abandi bahanagurwaho ibyaha, abandi bapfa bataraburana, abandi imanza zabo zijyanwa mu nkiko z'igihugu, abandi imanza zabo zikurikiranwa na kiriya cyitwa iriya International Residual Mechanism for Criminal Tribunals. Muvuge n'ibi ngibi n'urwa Arusha bashyizeho bakanga no kugira ngo nyine baburanishe impande zose, narwo ngira ngo rwafunze imiryango yayo yarwo kuri 31 Ukuboza 2015. Nta muntu n'umwe bo muri FPR ruburanishije mu bantu baburanishijwe n'uru rukiko wari rumaze gutwara miliyari na miliyoni zirenze 300 z'amadolari. Hari ba 61 bahamijwe ibyaha, abandi 14 bahamarwaho n'ibyaha, abandi baracyakurikiranwa, ariko ibyo byose ntabivuga nshaka kugaragaza ko umuntu warengeje muri kiriya gihugu, umuntu muri biriya bihe akwiriye no kubona n'impozamarira. Akwiriye kuba n'impozamarira mbere yo kugira ngo ibyo bijyeho. Yego, n'izo mpozamarira hari abo bitazagera, aho bazaba batakiriho, ariko muri iki gihe abantu bahari bajye bagira igihe cyo kubazirikana, bapfukame, bibuke abazize icyo cyaha cya jenoside kidashaka kwemerwa, abazize ibi byaha by'intambara, abazize ibyaha byibasiye inyokomuntu n'ibindi byaha. Rero n'ibindi byaha ndashaka kwenda gukomeza mvuga no kuri ibyo byaha bindi, kuko iki cya jenoside ngo akenshi iyo babivuga biba bikunze gukorwa mu gihe cy'intambara, ariko hari n'ubwo jenoside ishobora kuba yakorwa mu gihe kitari intambara biterwa n'ubwoko bwayo. Mushobora kubireba ibirimo kubera hariya. Harimo bamwe bajya bagira bati niwe ndi jenoside intelektuel, hari nabo numvise bajya muvuga no muri ya bibiri akoreshwa bavuga ko hari ibyaha tuvuge bya apartheid. Apartheid uramutse ubikurikiranye ni icyaha cyiza
muri mu byaha byibasiye inyoko muntu mu ngingo ya karindwi ya biriya cyariye amategeko agenga statu ya Roma ya apartheid ni icyaha kimwe mu byaha byibasiye inyoko muntu ku mu ngingo yacyo ya J nk'uko bavuga Juliette ni icyaha n'urugero nari ntanze gusa kuko hari ibyaha bindi byinshi biri aho ngaho ntekereza ko mu gihe twibuze tuzirikana abantu bazize iyi jenoside ndabitanze urugero dukwiye kurambura amaso ubutabera burakenewe reka mbe mpindi aha ngaha wenda dukomeze tuganire navuze byinshi ngira ngo wenda rutaza kunyambura ijambo muvuga muti isaha irageze ntavuze ibyo nagombaga kuvuga murakoze banya kugira imana arakoze cyane muzee cyondo kubisobanura amaze gutanga ariko byinshi mu byo yavuze biganisha urebye ku mategeko ariko tugarutse ku cyaha cya genocide yakorewe abahutu ari nayo ntego y'uku kwezi aho twibuka abacu ndetse tukabasabira kuri rurema ariko tunateganya ko hagomba kubaho ubutabera nagiraga ngo nibutse bakuri iki kiganiro kuko bamwe mu bategetsi n'ibihugu n'imiryango ikomeye ku isi hari icyo yagiye ivuga ku bijyanye ni genocide zagiye ziba mu karere nk'uko yabisobanuye yavuze ko kuba harabaye genocide yakorewe abatutsi bitabuza ko hakozwe ikindi cyane cyo gishobora kwitwa genocide cyane ko inkiko zigendera ku bimenyetso kuko qualification y'icyaha cyangwa izina cyangwa inyito y'icyaha itangwa n'umucamanza iyo waregera umucamanza rero niwe ureba ibimenyetso cyangwa ibikorwa byakozwe akabihereza izina bityo rero kuba abantu bavuga ko hari genocide yakorewe abahutu yaba yarakozwe no mu bundi buryo yigeze avuga no kuri Eglise Catholique ko nta kwibeshya kwaba kurimo ahubwo ababivuga wenda ni inyungu za politiki ariko bitandukanye n'ikibazo hari ikibazo cy'amategeko gitandukanye n'inyungu za politiki iyo ariko amategeko yubahirijwe mu gihugu nabwo kigendera ku mategeko hari rero nka Papa Francisco ubwo aherutse gusura igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari ibyo yavuze yatangaje kuri Kongo ariko uwabisobanuye yabisobanuye avuga mu rurimi rw'igifaransa n'umukongomani warimo yinterpreta nuwo bari kumwe interprete wiwe wavuga ngo muri Kongo ijambo yakoresheje yaravuze ngo iya genocide oublié no kuvuga ko hari genocide yibagiranye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Papa ntabwo yatanze detaye ariko ikingenzi nuko yavuze ko hari genocide yabaye muri Kongo yibagiranye icya kabiri ni kuri wa mubirigi numva ari mugenzi wanjye François wabivuze avuga kuri genocide zabaye mu karere k'ibiyaga bigari ibyo nabyo ni amakuru ariko ntabwo amakuru yose tubonye turayabikavuga kadufasha kugira ngo tube twakora research zacu cyane yuko twebwe iwacu muri Arabibi twemeza ko habayeho genocide yakorewe abahutu ari nawo mpamvu twagemye ku kwezi kwa cumi kugira ngo dushobore kwibuka hari umusaza witwa Herman Cohen yabaye secretary d'etat hano muri Amerika guhera muri 1989 kugera muri 1993 ashinzwe ibibazo bya Afurika uwo musaza yakoze imirimo myinshi itandukanye yabaye n'ushinzwe iperereza wungirije yawe umujyanama w'umukuru w'igihugu yakoze imirimo myinshi n'ubu aracyayikora n'ubwo akuze ubona ko ari mu zabukuru ni n'umusaza ku bw'amahirwe uvuga igifaransa n'icyongereza kimwe na Blinken avuga igifaransa n'icyongereza ushinzwe ari mu Kongo hari interview yatanze mu cyongereza uyu musaza Blinken ni waravuga ngo hari genocide zitavuzwe cyangwa abantu basa nkaho bashaka kwibagirwa akavuga we uko abyita bitandukanye wenda gatoya n'ibyo muri Arabibi tuvuga ariko ikingenzi nuko avuga ikintu cya genocide yakorewe abahutu aravuga ati hari genocide yakorewe abahutu ahitwa Tingitingi ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo natwe muho tuvuga aho harimo ni hamwe mu hakorewe genocide zakorewe abahutu yakorewe abahutu noneho akavuga ngo abasirikare ba FPR bafasha abantu bashingiye ku bwoko bwabo b'abahutu babatandukanya n'abakongomani babashyira ahantu barabica kandi bafite umugambi wo kubamaraho babajije ko ari abahutu icyo ni kimwe nabwo iyo ni imvugo cyangwa ni ubuhamya butanzwe n'umwe wari umutegetsi kandi ushinzwe ibihugu bya Afurika nacyo tudashobora gushyira ku ruhande mbese ni kimwe mu byo tugaragaza by'ibimenyetso hari ibikubiye muri raporo yitwa Mapping Report ni raporo yakozwe n'impuguke za Roni umuryango w'abibumbye ivuga ko yerekana igishushanyo cy'ibyaha byakorewe muri Kongo ikerekana uburyo abahutu bishwe
n'uburyo bapfuye n'ababigizemo uruhare ndetse muri konkiriziyo zazo bagasoza bavuga bati ibi byaha byakorewe muri Congo biramutse bishyikirijwe urukiko byakwitwa genocide. Icyo ni cya kane narivuzeho. Hari n'uwitwa Roberto Garretone, ni umugabo w'umuhanga w'umushakashatsi nawe wanditse muri za 95 kubijya kunye n'ibyaha byaberaga mu Rwanda ibyo muri Congo byari bitaraba. Nawe afite uburyo yabivuze mu by'ukuri yerekana ko mu Rwanda FPL yari mikora genocide mu mwaka wa 95 akagaragaza n'uburyo byagenze nibirebire. Hari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha TPIR rurarwari Arusha muzecondo yavuzeho narwo ruguhagarutse kuri iyi dosiye nubwo habayeho impamvu za politiki nabivuze no mu biganiro bitandukanye. Dufite inyandiko urukiko rwari rwamaze gukora inyandiko finale zerekana bamwe mu bantu bo muri FPL bagombaga gukurikiranwa n'urwo rukiko kubera bakoze ibyaha bya genocide yakorewe abahutu. Yumvikane rero ko ziteye amakashe zuje ibyangombwa byose kandi zibitswe mu bubiko bw'urwarura rukiko byerekana rero cyangwa bishimangira ko mu by'ukuri FPL yakoze genocide yakorewe abahutu byemejwe n'urwo rukiko nubwo bataburanishijwe kubera impamvu za politiki ariko barabyemeje inyandiko zirahari. Hari noneho n'ibi bihugu nk'Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umwaka washize 2022 harimwe muri ambasade yo muri Afurika Zambia cyangwa Malawi cyangwa Mozambique sinibuka neza yakoze inyandiko mu gihe cyo kwibuka mu kwa kane ivuga iti nubwo mwibuka abatutsi ariko hari n'abandi bantu bapfuye nabo bagombye kwibuka kimwe na za nyandiko zindi zakozwe na USA na England bavuga yuko mu Rwanda ari genocide yakorewe abanyarwanda tari y'abatutsi bavuga ko abantu bose bagombye kwibuka donc mu buryo bagombye guhabwa uburenganzira bwo kwibuka ababuza ababo bose. Ibi rero nari mvuze mu by'ukuri ni bimwe mu bimenyetso byerekana ko genocide yakorewe abahutu tuvuga ifite ishingiro n'ibyangombwa byose byuzujiye ahubwo igisigaye nuko turi mu gihe cyo kwibuka ntambwe none urugendo rurerure ariko ku gihe n'ikigera byanze bikunze ababigizemo uruhare bose bazagomba kuzajya imbere y'inkiko kugira ngo abahohotewe cyangwa abiciwe babone ubutabera. Aha rero akandi kantu nabonyeho nuko muzeco ndaraho yavuze nko kubijyanye n'icyaha cya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ubwacyo hariya naho harimo amanyanga menshi kuko hari ibyagiye bigaragazwa nubwo atari yo teme turiho abyagiye bigaragazwa ko ari abatutsi bishwe n'ingabo za FPL yego harabishwe n'interamwe ariko hari nabishwe n'ingabo za FPL aho rero naho haje ni nabyo Karasira afungiye muri iyi minsi kuko yatinyutse arabivuga ati nicyo n'interamwe nicirwa na FPL naho harimo ibibazo muri zira amazi zabaye mu Rwanda za genocide aho usanga nko mu manza zagiye ziburanishwa nge nari mu Rwanda gacaca n'ibintu nakurikiranye ndetse n'inkiko zanyuze mu n'imanza zanyuze mu nkiko kuko nabaye muri gereza mbana n'abantu bagiye babakondane bakabafunze aho usanga urubanza rugiye kuburanishwa haba muri gacaca haba no mu nkiko za no mu nkiko ugasanga umuturage ntafite uburenganzira bwa indemnisation ku cyaha umuntu wakorewe icyaha wakorewe ibyaha bya asasina byo kwica ubuhotozi cyangwa ibindi byaha bisanzwe ariko biri muri matière do ibi byaha nyine bisanzwe penale ugasanga umuntu wakorewe ubwicanyi busanzwe ubuhotozi bira bitasasina ya urubanza baruciye basaba n'indishyi zakaba akafite uburenganzira bwo gusaba indishyi zakababaro no uwo muri genocide wa cyaha genocide ngo nuko ari umututsi agategekwa yuko atagomba gusaba indishyi zakababaro iyo ntabwo ari byo icyo bashyizeho ni ukuvuga ngo abasahuye bagarura ibyo basahuye ariko uwo batasahuye baramwice hari uwo bishe bamusanze ku muhanda atari ku nzu yatari niwe ntacyo bamusahuye bamufatiye ahantu ibunaka abo bantu bamwishe bagahanishwa gusa imyaka 10, 15, 20 wenda ibyo si nabyo ndiho ariko uwo muntu ntagira uburenganzira kuri indemnisation kubera iki hajemo ubujura bwa leta bwo kuvuga ngo amafaranga imiryango itandukanye nawo nibyatanze muri leta aho kugira ngo habe ikigega cyo kujya kwendamuniza abo bantu ahubwo barayafashe bashyira mu ntoki zabo bakavuga ngo we tuzagufasha dukurikije uko dushatse binyuze mu bimwe byazayibuka n'ibindi bwo nabwo n'ubujura nabo nta butabera babonye ngarutse kuri ako ngako mwari muvuze nabwo ntabwo ari byo ntabwo ari byo nge simbyemera ko nta buryo wambwira ngo umuntu yishwe abantu 10 mu nzu ngo bakwambuye uburenganzira ngo ntuzasabira ikiza kabaho kubera ikisi
abantu uko bishwe na leta kuki yo leta itakwishyura wenda si cyo kikomeye wenda twari turiho turi kubijyanye ni nyine na cyakindi cyo kuvuga ngo genocide yakorewe abatutsi ntigomba kuba inkoni yo gukubitisha abandi nubwo nabo nta butabera bavuze babonye wenda byo tuzabifatira igihe turi none kubijyanye na genocide yakorewe abahutu ariko nagiraga mbaze muzecondo uri nararibonye muri politiki nabonye wize nibintu bishobora kuguha ububasha cyangwa ubumenyi bwo gusobanurira abanyarwanda kubijyanye no gukemura amakimbirane ndetse guharanira amahoro no gukemura amakimbirane nduva nimba mbivuze neza hariho abantu usanga benshi bahakana ko nta genocide yakorewe abahutu yigeze ibaho ndetse bamwe na bamwe bakanavuga bati iyo genocide niyo yabarabayeho uyu mwanya si umwanya wo kuyivuga ibyo bintu wawe muzecondo nk'umuntu mukuru w'inararibonye maze kudusobanurira kubijyanye n'ibya bya genocide abo bantu wabahereza ubuhe butumwa ya urakoze Bosco ndavuga inte abantu nibasome iriya ngingo ya kabiri y'amasezerano yo gukumira no guhana icyaha cya genocide bayasome neza kandi babaze n'umutima nama wabo babaze bati hari umuntu waba yarazize hari umuhutu bo bantu badakeneye imibare myinshi bo uko babibona hari umuntu waba warishwe azira ko ari umuhutu hari abantu baba barakurikiranyweho bari bakagenda bakabarimbagura bazi ko ari abahutu hafite kuko ikintu bakunda kwitwaza iyo bashaka kujya guhakana icyo kintu cya genocide ni intention ko ariyo batabasha kubona ariko mwigeze kumva abantu bavuga ngo abahutu nyamwinshi inkotanyi zirimo zisunika n'ibintu bajya bambwira ngo wenda banapfuye n'abafaransa muri iyo zone turikwaze harimo abavuga ngo nibagende basunikire mu kivu abo bose bahungiye muri zone turikwaze bagira bagahungira muri Congo harimo abavugaga ngo bagende bahungire muri mu kivu nako basunikire mu kivu ntazagira usubira inyuma niba ari intention se uramutse ubonye babiri batatu bangahe bakakubwira bati n'uwo mubare d'ailleurs abazasigara umuhututsi agenda ahereza ukuboko umuhutu abasagutse batabonye umuhereza ukuboko bavaneho intansiyo irenze iyo ngiyo niyo za declaration ntibagiye bazikora se ndashaka kuvuga yuko ko vraiment genocide y'abatutsi yarabaye ku manywa izuba riva urumva baragenda abantu bazira ubwoko bwabo iyo niyo nta kuntu bavuga ngo ni ikindi iyo abahutu uwo ndamubaza nibavuga bati vraiment ntabazize ubwoko bwe nta n'abantu niba ndetse niba nabwo atarazize ubwoko bwe nibyo twatangiye tuvuga yazize iki abamwishe bahanishijwe iki icyo ni ikibazo gikomeye ikindi wari uvuze muri ibyo by'amanyanga babari hari abantu n'izo mfashanyo zo guhana nabo nta no gufasha ari n'abatutsi bashakaga basizwe iheru bamwe bafite ibya farije abandi bafite izindi za afurika n'abandi bajya gufasha nta batutsi se baraho ngaho babicira isazi mu jisho nabo batabonye izo mfashanyo ariko hakaba n'imanza z'agacaca zagiye zitizwa munsi y'urutara nta wagiye kuvuga ngo bagiye kurega kanaka ahubwo akazasohora imyanzuro ngo nimujye gufata ibintu bye ngo urukiko rwahanaha hatigeze habaho hatigeze hagira abatumirwamo haba abaturage haba iki ibintu byo kugira ngo ibyo by'amanyanga no kujya gusahura bigakomereza aho ngaho kugira ngo bajye kugurisha ibya kanaka na kanaka ibyo ngibyo byabayeho ayo manyanga arahari ntabwo bavuga ngo nabo basebya abantu bafite ingero nyinshi nuko nanga gusubira mu byo twagiye tubwa no hambere hari umuntu wavuga rimwe na Habyarimana bagiye kurega ibya genocide yarapfuye hashize igihe bavuga ngo yakoze genocide n'abandi benshi ariko ikigamijwe ari ukugira ngo bajye kwifunga butuntu twabo kandi ari umuntu babona ngo abuzwe ndabaza abantu b'inshuti bagurishije ibyabo bavuga ngo bakoze genocide cyangwa se ngo umuntu bamwambuye ngo hari umuntu wari uhunze uwo umuntu amwambura miliyoni 30 yari afite mu mufuka umuntu utagira n'urwara rwo kwishima
arwa no kugira ngo bajye kugurisha inzu ye ya kanaka ahanaha ngo bashaka kandi izo manza nta nizabuye nta zabayeho nizo nakugiraga zo munsi y'urutara umuntu asohokana mu impapuro ngo dore bajye kurangiza urubanza azi neza ku izo miliyoni nawe niyo wamubaza uje kuzibaza wambwira uti nabura kabyo wacuruzaga iki wari warayibye wamenye banki hehe ibyo rero byo birahari nibyo tuvuga ko ibyinshi nta kizahinduka nta kizakosorwa igihe cyose ubutegetsi bwa FPR buhari bwabwo kubera ko abakeneye guhanwa abo butabera bwafata nabo ngabo nyine bari ku butegetsi cyangwa se n'uwari mu kiruhuko cy'izabukuru kwamira kose ariko ni byiza ko bihora bibyibutswa ko abantu hari abakeneye ubutabera hari abantu bakwiriye nabo kugira uburyo bagaragarizwa impuhwe ko birabababaze iyo mugiye ku nzibutso za jenoside uzi neza ko umuryango wawe ndavuga wo mu bwoko bw'ubuhutu bw'abahutu uri muri ariya magufwa yanditse hariya ngo harya ngo ni imibiri yanditse hariya mu nzibutso bavuga bati ni jenoside y'abatutsi bamwe bavuga ati yari kwiriye no kuri y'abanyarwanda kuko abenshi barunzemo atari ndetsemo abatutsi barunzemo n'abo bahutu nk'icyo ngicyo ni ikintu kiba gikwiriye gukosorwa nibura bakavuga bati nabo bagize ibizazane wigeze kubivuga n'uriya mudamu uriyo n'abaye bazembagije witwa Ingabire kubera ko yavuze ati nyamara ndabona haramumutibuka aho kugira ngo bavuge bati tugiye kubibuka nabo bakavuga ati vuga uvuye hanga tuzabanza tukudanangire nicyo gisubizo nibyo rero turimo kuvuga ko abantu bakeneye kwibukwa bapfuye urupfu rw'agashinyaguro leta igiye itangiye iriho ubu ngubu ishatse yabivuga ku mugaragaro bakajya bibukwa n'abo ngabo bose ntivugiye yuko jenoside yakorewe abatutsi ari igomba nk'uko twabitangiye tubivuga igomba gukubita abanyarwanda bose ikibagizwa n'ibindi byaha bya jenoside n'ibi twavugaga byaha by'intambara ibyaha byose inyokamuntu muri make abo bantu nibasomere iriya ngingo nibasanga bitagaragaramo bazasubire ku ishuri bajye kwiga gusoma no kwandika haba mu kinyarwanda haba no mu gifaransa no mu cyongereza nibatabibonamo bazasubire ku ishuri bajye kwiga murakoze murakoze cyane muzee chondo narimo nshakisha mu mavideo mfite akavideo kariho perezida Kagame ubwiwe ari kuvuga ati twatahubwo nabariya bageze hakurya ntabwo twabonye umwanya kugira ngo tubamariremo amasasu nuba nkabonye reka nze ngerageze ngashyireho ndebe ko kanyemerera abakurikiye ikiganiro nako bakumve wenda bize bisa n'ibikompleta ibyo dufite yo kwari ubwo tuvuga nk'ikintu mu kiganiro hari abantu rero bitwa intore ngo batojwe nyine nabi nuko abo bantu rero banabaza gutukana kuri za social media ntabwo ka sinakabonye birababaje kuba ntanakabonye ubwo katarageraho neza nagombye kugashyiraho ndumva araka kaje ibyo aribyo byose kanumve reka nze ngashyireho wenda nako tugakurikirane kugira ngo abumve iki kiganiro bajye bumva basanishe ibyo turi kuvuga n'ibitangazwa n'abategetsi bakuru b'u Rwanda ku kijyanye na jenoside ariko yakorewe abahutu ababivuga nk'uko nari mbabajije ikibazo muvuga muti ubihakana n'utazi gusoma no kwandika azagenda asome ubahaye reference ahubwo abo utavuzeho n'abavuga ngo si igihe cyo kubivuga ariko kuba bihakana reka dushyireho akavideo ubwo nikarangira abavuga ngo si igihe cyo kubivuga mubabwire nabo ibihe bihinduka vuba bigenda bihinduka vuba ibihe byahindutse vuba ntabwo twakoze ntitwashoboye gukora ibihagije muri kubyumva ndabyumva cyane rwose Yes umuntu ajya kubamariramo rwose mujinya bakagira icyo bajyana bavanye mu Rwanda n'abari abandi baducitse bakambuka ubu bakaba bagaruka tukabakira neza tukabasubiza mu kongera kuba mu Banyarwanda ikijya kimbabaza ntabwo twabonye umwanya wo Il y avait un certain nombre de...
aha rero murakoze cyane, nagiraga ngo dushyireho n'iri jambo rya Kagame aho yigamba avuga yuko atabonye umwanya wo kugira ngo bose barangize ati n'abarabajya bagaruka o biza bikompleta ibyo twavugaga. Noneho ndagira ngo mukomeze nimba mwumvishe ibyo twasoreje ubushize. Ndimo ndaganda kariya ka video ubivuze neza, karimo karagaragaza ya intention, uko iyo bavuga ngo ntabwo ushobora kwemeza ko iki ngiki cyahari genocide, harimo za efe za fe ngira ngo ni nk'eshatu, harimo efe materiel ibikorwa byo kurimbura byo kwica bya Meurtre. Iyo ni ya mbere, bakavuga bati ariko ntabwo wenda bihagije, turashakamo na element psychologique cyangwa se bari tuvuze nk'iyo ngiyo yo kugira ngo prouve l'intention, ubushake bwo kugira ngo abo bantu singomba kubarimbura bose, singomba kuba wishe umubare munini, icyangombwa ni ukugaragaza ko harimo ubwo bushake bwo kugira ngo abo bantu ubice. None se iyi fraze nako ko ka video mushyizemo ka Perezida Kagame yagiye nako yari akiri mu mukuru w'ingabo zabo nyine gusa n'umuntu wego niwe mukuru w'ikirenga yabivuze ari ministre w'ingabo ari na vice president wa Repubulika. Nibyo ndimo kukubwira, byarahagaze se ko ari byo wenda tutari twarangirizaho, ndacyavuga kujyanye na kiregiye cy'intambara ndibuze noneho na nyuma yayo intention yo kwerekana niyo bavuga ngo donc l'élément moral, l'élément physique nari maze kubwira ko ari byo kugira ngo ugende wica abo bantu, urumva, hanyuma l'élément psychologique ni intention yo kwica bamwe bazira iki uko buriya ntuza n'ibintu ni groupe y'igihugu cyose, ishobora kuba ari ubwoko etni, ishobora kuba ari racial muri abazungu na cyangwa abantuza cyangwa religieux, nizo ngizo ukoresha izo za element psychologique, urumva. Noneho akaza rero irima materiel ni ibintu bivuze byo kwica abantu, kugerageza kubahahamura, kubatesha umutwe, kugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo batazigera bazamura umutwe nyine, bongera no gutekereza kuba abana kuvugaho ni biriya byari amategeko ya bashyizeho ya bita ngo ni ingenga bitekerezo iri ubwayo muri elema izi tuvuga materiel nabyo birimo, ukaza n'itegeko ngo ni ingenga bitekerezo rirashaka kugira ngo uri kubitisha nyine abo bantu, urumva. Bakakubwira noneho rero n'abindi wenda tuvuge nko kufata abana ukaba wabajyana hanaha cyangwa se ukabuza abantu kubyara, kubuza abantu kubyara hari nigeze gutanga ntuzi iki kiganiro mvuga nka buriya nuko ntakibyumva ntabwo kampanye yarahagaze nkuko bamwe bari babivuga muri kampanye bigeze gubira byo ku bya vaxetum, iyo biza kugaragara ko harimo ibyo bise gukora cyangwa se igihe nankoresha ijambo babwa no kuza ibindi zana iyo biza gusaba nk'umuntu akaza kubona barabikorera abantu mu bwoko bumwe cyangwa muri groupe imwe bitari ibintu byo kuvuga ngo ni politique ya yo gukontrola urubyaro ireba ari politique nationale yose, ukaza gusanga ni ibintu biri mu bwoko bumwe ntekereza wenda ko ariko atariko byabaye ubwabyo na kiriya cyacyo ubwacyo kiza cyaza mu rwego rwa genocide. Nkanswe rero ibyo kuvuga ngo ura iyo tubamarira mu mujinya iriya ntero iteye ubwoba, iriya deklarasiyo iteye ubwoba, ibyangombwa byose birahari, ikibazo ni ukuzabona ni hehe wavana urukiko rwakabikoze n'urya rwarusha, kandi kuva guverinoma y'u Rwanda ibyitambitsemo igashyiraho pression ni difficile igihe cyose nibyo nahereyeho mvuga igihe izaba ikiri hari ntabwo bashobora kuba babisubiramo cyangwa se ngo
hagire n'ujya kubihagurukira bizane bivugire rero ko igikwiriye ari ukubigira ngo bijye mu mateka urumva hanyuma umunsi umwe abantu bazasabe ubwo butabera niba rero ugira ngo nkomeze ku ijambo na bari wampaye ku kindi gitekerezo nabonaga tugomba abamwihanganye gatoya numva okay mwari mugize neza hari cyo mwari musorejeho kubijyanye n'inzira ibintu byanyuramo kugira ngo wenda abantu babe bahabwa ubutabera nibyo koko ibintu byitambitsemo leta bijya bigira ikibazo ariko nta nubwo ari ikibazo gikomeye kuko kuri uyu munsi wa none hashize imyaka irenga 30 FPR itangije buri bwicanyi twebwe muri RBB twemeza ko genocide yakorewe abahutu yatangiye tariki ya mbere ukwakira mu mwaka w'1990 nimba iyo myaka ishize kuri abantu bari mu bwoba kuri uyu munsi wa none twicaye muri studio tukaba tuvuga tuti RBB yarateranye yemeza ko habayeho genocide yakorewe abahutu ni ibintu bitari byigeze bivugwa ndetse n'uwageragezaga kubivuga kubera imibanire myiza leta y'u Rwanda yari ifitanye na bamwe mu bafatanyabikorwa babo ndavuga ibihugu by'amahanga n'imiryango ikomeye bahitaga bohereza manda bavuga ko umuntu yakoze genocide ubu rero nimba bigeze ku rwego rw'uko abantu baterana bakemeza bakabivuga kandi bakanabishyira ku mugaragaro binyuzwe ku maradiyo atandukanye ni ukuvuga ko nta mwana uvuka ngo kuri uwo munsi ni intambwe ikomeye yatewe kandi nizera ndashidikanya ko hari umunsi kandi mu gihe kitarambiranye uzagera ubutabera bugakora akazi kabwo no muri Kongo nta waruzi ko ibibazo bya Kongo bishobora kujya hagaragara bikagira ubwo bavuga bati yaba ibihugu bikomeye Amerika za nubwo bamwe bagenda baseta ibirenge Union Europeane n'ibindi bageraho bavuga bati mukuri ingabo z'u Rwanda muri Kongo n'ubwa mbere ubundi ni ibintu bikomeye mu mateka dukurikije ibyo tuzi muri kariya karere ibya genocide nabyo rero navuze urutonde rw'amaraporo ya ONU navuze abantu bakomeye n'ibihugu bikomeye bagize icyo babivugaho kandi zera ndashidikanya ko byanze bikunze uko byagenda kose aba bantu bazaburanishwa kuko umucamanza ntabwo azabyemeza nta batashyikirijwe ubucamanza ikibazo nuko kibamo nuko bisaba ko kubyaha nk'ibi amareta ariyo ajya kurega cyangwa ari yasaba ko hajya wizo ngiko leta rero ntawe dufite none leta iri mu bakoze ibyo byaha ntabwo ari bo bakwijyana mu ngiko ngo bajye kwirega ariko uhoraho n'uwiteka abana b'abantu bo barapfa bagashira abandi bagasimburana cyangwa bagasaza nzi neza ko igihugu n'icyira gihugu n'icy'abanyarwanda abanyarwanda bagomba kubana ariko ari umunsi uzagera abo banyarwanda bahabwa ubutabera kimwe nabo bahawe ubutabera bw'igice abo ngabo navuze kare mu rugero rw'abatutsi byose birashoboka nabo bakabona ubutabera bwuzuye nagiraga ngo rero wenda turi kugana ku musozo w'ikiganiro utari wava kuri utari wava aho ngaho muri ibyo wavugaga ndagira ngo nanone subire wenda mu mbuga abandi wenda benshi bagiye bavuga nini ijambo kugira ngo bihe genocide rikoreshwe yakorewe abatutsi cyangwa yabaye mu Rwanda byatangiye kuvugwa intambara ikiri hagati ariyo rikoreshwa ntabwo ari uko urukiko rwagiye ngo rubyemeze byavuzwe mbere n'abanyarwanda bamwe muri mwebwe aho ngaho n'abanyamahanga n'aba secrétaire général des Nations Unies bitangira ruko uvuga uti icyahana kurewe n'iki ngiki utavuze uti umuntu yanyiciye ntabwo uzamenya ko hari ubwicanyi bwahabaye utavuze uti hari igisambo ntabwo igisambo kizagira ngo ari cyo kijye kwirega ugomba gutaka ukavuga uti igisambo kiranyibije bakajya gukurikirana bagifatana ibimenyetso bakagenda bakajya kugihana amfa kugifata bakaba bagicira urubanza cyangwa se bagisaba kwishyura nibyo rero n'ubu ngubu birimo kuba ndakubwira umuntu arabyuka akavuga ati murabona harimo genocide irimo gukorerwa aba Ukrainien munda akazamuka ati ndabonaho natanze na rugero rwo muri Sudani ushobora gusanga no mu bindi bihugu hose hari intambara bakavuga ati barimo barakora genocide bitangira babivuga bavuga ati nimo kubera kugira ngo abantu bakanguke ariko hakaba niyo kote yindi y'ababikoresha kugira ngo bacecekishe abandi ni ibintu rero bigomba kugira aho bihera kubera ndavuga RBB yarabyemeje bishaka kugira imbere y'umucamanza bitewe n'uko yabyutse n'uko abyumva bakaba niyo bantu namushyiraho akavuga ati ntabwo twasanze ariyo
bitewe na pression yabayo ariko mucamaze kubyemeza kubera ko mwavuze muti dore cyagisambo kiranyibyo ni mugi ahubwo ni mugisa kimurebe ko kidafite ibyo cyanyibye kubiceceka ntabwo umucamaze ntiyaje agomba kugira umuregera umuregera turimo turavuga ko ari leta twanabonye wenda kuri navugaga kuri statut de Rome ibi ururukiko mpanabyaha mpuzamahanga mpanabyaha twavuze tuvuga biriya byaha bahana ntabwo u Rwanda rwasinye statut de Rome rwanze kwadera impamvu nayo muyumve niyo ngiyo yo kugira ngo narwo rutagezwe hari imbere yarwo tagize imbere y'ubutabera ariko kuba baranze ubu ngubu nindi uzakubwira se ko ubutegetsi waza butasinya izo statut de Rome ndetse bakaba na biratifiye nibyo byo kubanza kuvuga uti harimo icyaha nyamara none se baravuga ko ubu ngubu nta na kimwe cyakozwe hariya kubera ko nta muhutu wahawe ubutabera nibura ziri ibyo bya crime de guerre cyangwa za crime contre l'humanité nta bigeze abaho tuvuge ngo ntabwo ari genocide da nabyo bitari byo ni ukuvuga ko bo barikingira iki baba none aha ngaha ariko evidemment uko imyaka ishira n'ibimenyetso bimwe yenda bizagera bigaba bishira niba ari umuntu wagombaga kujya gushinja Gervais wari uhetse karashi wagiye kujya kumusahura kwa naka akica abantu akarimbura umusozi wose bimwe bakavuga ngo ni ukwihorera cyangwa se ni umujinya ngo ntabwo ari politiki ya organisation ariko icyumvikana cyo nuko leta ihari itavuga ngo niyo yajya gutanga ubutabera ku byaha yakoze ubwayo kandi n'ubu igikora murakoze cyane cy'abantu tugomba kumenya ko ku isi turi abantu hari ruwayome zikomeye cyangwa ubwami bwagiye burangira muri Congo ibyavuba nabonye kwa tuzi ko perezida Mobutu ari umuperezida ukangitse cyane ariko amateka ndavuga amakuru nabonanye uwari ushinzwe kumurinda ushinzwe garde la proche yerekanye ko bagiye mu ndege itari mu intebe nta gitangaje kirimo muri Gabo barabyutse mu gitondo bucya perezida ari buri gusaba abaturage ngo bamuvuganire twese turi abantu twavutse kimwe burya isi guhindutse cyangwa se ku isi birahinduka reka dukomeze rero mbere yuko tujya kwa turi ku nkiko kugira ngo tumuhereze ijambo ndagira ngo muze cyondo tuguhereze iminota itageze kuri itanu kugira ngo mutugezeho ndabona amasaha ari kugenda agana ku musozo kugira ngo mukomplete ibyo mwavuze mbere kugira ngo dushobore kugana ku musozo ijambo ni ryanyu ya murakoze Bosco Jean Bosco urakoze hari ikintu natangiriyeho mvuga ruriya mugabo witwa Raphael Lemkin aharanira ko rira jambo genocide ribaho ni ibintu yari yatangiye kera muri mu myaka ya za 2003 ashakisha ibi byaha byabiraga hariya akaza kugira ngo muri iyo myaka yose byafashe igihe kirekire muri 48 ijambo genocide abararibonye icyo cyane aho kiremerwa kirakira kigishyirwa mu mategeko mpuzamahanga ndabivuga abantu bakavuga bati wenda n'ibigambo bikomeye ni biki ariko ndavuga nti murebe igihe byafashe iryo jambo ryarabuze uko babyita nababwiye nk'umuntu Winston Churchill wari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza ibi byakorewe abayahudi yabuze ijambo babishaka ugashaka n'umunyepolitike ntaribona akabyita crime sans nom ibyo utabona uko byita niko yabyitaga yabuze ijambo uyu mugabo riragenda rirafashe abantu bararikoresha wenda barikoresha nabi abandi bakarikoresha uko bikwiriye ndavuga uyu turimo kuvuga Lemkin ibibera mu Rwanda turavuga ibyabaye muri genocide byabaye muri Congo byabaye muri context y'intambara nabyo deja ntabwo bashaka kugira ngo babyemere ariko turibonamo ko harimo genocide harimo ibyaha by'intambara harimo ibyaha do droit commun hari ibindi byaha rero bikorwa
bikorerwa mu Rwanda kuva icyo gihe ibyo mu rwego rwo gucecekesha abanyarwanda byigireka kuri ibyo bya genocide navuga ibyaha bitabaye bibira bya politicide politicide ntabwo ushobora kuyizana byo kwica abantu bakora ibitekerezo byabo bya politike bafunga bafungira bagenda mirambiri irimba hariya ntabwo bijya mu rwego rwa genocide bitandukanye ndumva wiwe babanye politike wibahasiye groupe religieux gafata abantuza ba Pentecoste abakatolika bishobora kujya muri iriya convention twari turimo kuvuga ya genocide ariko ibya politicide ntabwo bizamo ukagenda ugafata ibi byaha bindi byose by'abantu barigita bipfa kuba bishyigikiwe na leta ari leta ibiri inyuma ari ubutegetsi bubiri inyuma izira za simiracle z'intuza za accident accident z'imodoka ukumva ngo bagonze ba rwigara nta nkete ukumva abantu mirambira aririmba hariya bati nta nkete ukumva ibintu ibyo byose ubwo bwicanyi bukorwa no mu gihe cy'amahoro bupfa kuba bushyigikiwe na leta ibishyigikira ite idashaka kugira ngo ikore amaperereza ni rimwe mu bimenyetso bihari ibyo byaha n'icyaha kitari cyajya muri droit international umuntu wabihimbye aherutse kwitaba imana umu professeur ni Joseph Ramo yazanye ijambo rya demoside uko nzajya mbona occasion nzajya ndivuga nubwo ntazabona aho njya kwirukanka nk'uko uri Lemkin yabibashije uwo tuzaganira naryo uri fudra ko icyo cyaha nacyo kizagera kikaba mpuzamahanga kikajya mu rwego rwa droit international icyo gisobanura iki kivuga ni icyaha ni kinari nari ibyo nari ndimo nsobanura icyo cyaha gikuvura genocide gikuvura crime de guerre gikuvura crime de contre l'humanité gikuvura ibyo byaha nakubwira bya politicide ni ingofero y'ibyo byose itari yabasha kujya muri mu bucamanza ndavuga mu mategeko mpuzamahanga nk'uko genocide yajemo bakita wavuze ko bakita demoside de no mu cyongereza democide ni intuza n'icyaha gidekriva neza ibibera mu gihugu cyacu ibyo turimo kuvuga ni bitoya kuri iyo kuko bipfa kuba bishyizwe imbere na leta n'ibyaha bya guverinoma nk'ibyo nakubwiraga by'abo baturage bagonga cyangwa se basanga imirambo ireremba ugasanga hari abayoboke bishakira imiri hagiye babicira mu mashyamba hariya icyo ça fait partie y'ibyo byaha bya demoside bipfa kuba encore une fois kuba bishyigikiwe na guverinoma nibyo ntekereza nabyo wenda biratuma tuca ku ruhande icyo inshingano y'ibi twagomba kuganiraho bigamijwe n'icyo cyumweru mwahariye kwibuka genocide yakorewe abahutu ariko muri uko kuyibuka nifo ko tureba tufungura amaso tukabona n'ibyo byose bishobora gutuma iki kintu nk'uko uriya mugabo yabishyizeho umwete bikaza genocide n'iryo ngiryo rizageraho ngaho wenda yagiye mu mategeko mpuzamahanga babone ko ibibera mu Rwanda ari amahano nyine amahano iyo tuyavuze n'amarorerwa ntabwo bivuga genocide yakorewe abatutsi gusa n'ibyo byose bikorwa na guverinoma naba ndekeye ahangaha mukaba mukoze rwose arakoze cyane muzecondo ku kiganiro aduhaye arakoze ku bintu bishyashya aduhaye nk'iri jambo demoside rwose ni jambo rishyashya nanjye mbonye cyo kora sinarindizi ndumva abakuri iki kiganiro cyacu namwe muraryumvishe ni ukuvuga ko genocide niyo ntoya kuri demoside ni iyangoroba byinshi ifite uburemere bukomeye kuruta ubwa genocide turi kumwe kandi na Bwana Francisco Saveri ni umuvugizi wa RBB nimba hari icyo mubaza muzecondo cyangwa hari igitekerezo mutanga mwagitanga kugira ngo tujye ku musozo w'ikiganiro Ngarama urakoze kandi reka twongere tumushimire hari ahantu yavuze ku bintu ku bimenyetso
ibyo yise les éléments hari ikintu burya abantu benshi batakunda kuvugaho hari ikintu nakongeraho namwunganiraho na cyarakizi ariko twakwibukiranyaho nuko muri jenoside yakorewe abahutu hari n'ikimenyetso cyo gushaka guhisha ibimenyetso kugira ngo abadukurikiye babyumve neza hanga ndatanga urugero n'urwo kwica abantu warangiza ugashaka guhisha yuko wabishe hari abatangabuhamya ibyo nabyo birahari ndetse n'abari muri FPR ntabwo ndibuze kubagarukaho twabivuzeho kenshi babitanze mu buhamya bwabo bavuga yuko hari ahantu bicaga abantu barangiza imirambo ikabura bakajya kuyitwikira mu Kagera n'ahandi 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 henshi cyane ibyo rero n'ibimenyetso ni kimwe mu bimenyetso cyiza ku mpande ebyiri ku ruhande rwa mbere faire disparaître les éléments ni physique donc bimwe yahuze yavuga ibimenyetso bigaragara bifatika hanyuma na bya bindi yavuze ugushaka intention ni ukuvuga yuko ntabwo ushobora gufata imibiri y'abantu ngo ujye kuyitwika utabanje kubitekerezaho ibyo ngibyo rero njyewe akenshi nakunze kuvuga yuko hari bamwe bibeshya ngo ibintu nibihari oya ibimenyetso ubu ngubu birahari kandi tugomba kugenda twibukiranya yuko turi mu kinyejana cya 21 aho akantu kose kari kubera ku isi haba hari amasputinike haba hari ibyogajuru biri gufata amashusho ku buryo aho bibera byose kugeza kuri santimetero haba burya haba hari ahantu ibintu bibitswe ni nayo mpamvu nyine nk'abari abategetsi bageraho iyo myaka yose abenshi baba baracecetse birumvikana ko bamwe baceceka ku mpamvu za politike ariko hari igihe bamwe baba batabizi noneho igihe cyagera iyo page yabigezeho bakavuga kuvuga ku bya jenoside yakorewe abahutu umuntu abifate dufashe nk'uko abantu bamwe nyine ufashe nka biriya uriya munyapolitike Kohene yavuze ati itingitingi mu by'ukuri habayeho ibintu byinshi ahantu henshi hujuje ibyangombwa byose kugira ngo ufashe ako gace konyine bibe byakwemerwa mbese bigaragaza yuko ari jenoside ahandi dukunda kuvuga ni ahantu ikibeho uburyo ingabo za FPR ubutegetsi bwose bwari bubizi nta kuntu bashoboraga kujya kurasa iriya nkambi yarimo abahutu ibyo bintu batabitekereje tuzi ibyabaye mu buvumo butandukanye aho abantu babaga bahungiye noneho ingabo zikagenda zikahazenguruka abanze kuvamo bakabateramo amagrenade bagateramo ibyuka barangiza bakafungana na sima kugira ngo abantu barimo bazagwemo ntibazagarukemo murumva rero yuko ibyo bita mu gifaransa episode za episode ni nyinshi cyane kandi kugeza magingo ya biracyakomeza ubundi na biriya by'imibare biriya byo kuza bakavuga ngo hapfuye abantu aba naba nabyo muri ziriya nzibutso mu bihe byashize twakunze kujya duhura n'uriya mushakashatsi rugomba ko abikozeho ubushakashatsi bwimbitse naho byaragaragaye imibare irimo ariko ubutegetsi bw'i Kigali bukoresha uko bushoboye kose
kugira nyine ngo buhishe abo bantu bapfuye ni byinshi cyane nta wabivuga ngo birangirize mu kiganiro kimwe uko tuzagumya na nyuma y'uko kwezi ko kwibuka naho tubundi ibiganiro tuzajya tubikomeza ni gahunda ndende cyane hari ikindi kintu rero nyakugira Imana Gervais Cyondo mwavuzeho hari mwavuze ubutabera muvuga no kunga ubumwe donc bira byo kugira ngo hazabeho za reconciliation twebwe nkuko nawe wabivuze uti abantu nibo bagomba guhera kwiheraho babivuga mu ntego dukunda gushyiraho uretse nibyo byose turavuga tuti twibuke rwose twibuke tubibuke ariko dufatireho n'uyu mwanya twunge ubumwe bwacu ko nayo ni intambwe ikomeye tugomba kwibuka tukunga ubumwe tugomba kwibuka tukagumya guharanira ubwo butabera tukagumya guharanira n'icyubahiro banyakwigendera bakwiye kuko ubumwe bwacu bwo buzadufasha kubaka rwa Rwanda dushaka gusigira abana na badukomokaho n'abazabakomokaho kugeza igihe mbese uko ibisekuruza bizagenda bisimburana tukagera kuri rwa rwego rwo kuvuga tuti twubatse ahantu heza twubatse u Rwanda ruzabamo abantu bose u Rwanda buri wese mbese azajya haranira igihugu cye kuko ahantu heza kugira ngo uhabonere description ni ibintu bitoroshye gusa tubivuga tubyoroheje tukavuga tuti twebwe dukeneye kubaka igihugu twese tuzabamo buri wese akumva yuko agifitemo uruhare ko agifitemo ubutabera ko mbese uburenganzira bwe bwose abufite muri icyo gihugu ni cyo ngicyo muri bihe bikomeye nubwo nyine ababuza ababo amarira adashobora kuva ku maso ariko tugomba kwishakamo imbaraga kuko kuva na kera na kare twahoze tubivuga mu byukuri muri ariya mahano yabereye mu Rwanda nta muryango n'umwe utaratakajemo abawo niba uwo muryango uharuretse ko nyine nashobora kubyemeza ntabwo ushobora kuba utarabuze inshuti ni byinshi cyane ariko ibyo byose aho igihe kigeze ntabwo tugomba kwibagirwa tugomba kwibuka ni ngombwa ariko tugomba no kwishakamo imbaraga tukunga ubumwe ngo kubaka urwo Rwanda rwiza kuko byanjye bikunde n'abari hanze nicyo gituma tugumya ushaka uburyo twakwihuza tugomba no gushakamo izo mbaraga zidusubiza muri gakondo hanyuma ibisekuruza bizaba bikazagenda bivuga biti dore ubutaka dore igihugu twasigiwe n'abakurambere bacu ubwo rero muri aka kanya nkaba nongeye kuboneraho gushishikariza abantu bagifite intimba abantu bagifite ubwoba kwegera urwego rw'abatsi bitemere huza abanyarwanda urwego RBB kuko turabizi ni ibintu bikomeye Bwana Francisco ndumva ari mwebwe mwari mufite ijambo mwakomezaho mwari mugereje nkuko nari ntangize twabikomojeho muri ibi bihe ni ibihe byiza byo kugira ngo twishakemo imbaraga ntitugomba kwibagirwa tugomba gutsindagira ibyo bintu yuko buri gihe tugomba kwibuka ko tutagomba kwibagirwa tugomba kwibuka ariko tukunga n'ubumwe kubera yuko uretse n'ibyo bindi twavuze byo kugira ngo dushakire dusabire banyakwigendera ubutabera duharanire yuko basubizwa icyubahiro kibakwiye tugomba no kubaka ejo heza hazaza tugomba kubaka igihugu
tuzasigira abadukomokaho bityo ibisekuru n'ibisekuruza abazadusimbura bakazavuga bati abakurambere bacu hari akazi bakoze kubera ko tuvuga yuko igihugu cyacu kigomba kuzabamo bose abahutu abatwa abatutsi n'abakomokaho bimvange bose bazaba muri kiriya gihugu n'icyacu twese ariko buri wese agifitemo uburenganzira bwe nibyo iyo tuvuga gutyo duhamagarira abantu kwishakamo imbaraga turabizi ni ibintu bikomeye kuko ndetse ahubwo naboneraho n'umwanya wo kongera kwibutsa yuko mu byo navuze yuko imwe mu mpamvu uku kwezi guhari niyo kugira ngo abantu biruhure uwo mutwaro ariko turabizi yuko siyo mpamvu yonyine hari impamvu yuko ayo mateka atagomba gusisirikirana kuko azanafasha no mu gushaka muri bwa butabera twavugaga ikindi turabizi rwose yuko gutanga ubuhamya no kuvuga ibyakubayeho ibyo wabonye kwiruhura uwo mutwaro ni ibintu bidakomeye ni ibintu nako bikomeye ni ibintu bitoroshye ariko tugomba kwishaka imwe imbaraga tukabikora hari abatanga ubuhamya ku buryo butandukanye hari abemera yuko bakwiyerekana amashusho n'amajwi hari abatari bagera kuri iyo ntambwe batanga amajwi yabo gusa ndetse hari n'abadashaka ko nayo majwi agaragara ibyo byose rero hano mu rwego RBB turabyemera ubishoboye uraza tukaguha urubuga ugatanga ubuhamya bwawe ibyo wabonye aho waboneye ayo marorerwa utabishobora ugatanga amajwi nayo utayashobora ukatwoherereza inyandiko tukazabigusomera rwose nta kibazo biremewe ushobora gutanga ubuhamya utagaragaye kandi n'amazina yawe atamenyekanye ibyo rero nkaba nongeye gushimira abamaze kutugezaho ubuhamya bwabo nkaba nongeye gushimira abantu bose bifatanyije kandi bagumye kwifatanya natwe muri ibi bihe bikomeye turimo muri iki cyunamo tukoze ku nshuro ya kabiri muri uko kwibuka abazize Jenoside yakorewe mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi igikomeje Jenoside ikorwa n'ingabo za FPR Inkotanyi ubwo rero nkaba nakwizera yuko tuzagumya kubana tuzagumya gufatana mu mugongo tuzagumya gushakira hamwe imbaraga zo kwiyubaka no kubaka u Rwanda rwiza u Rwanda ruzabamo abazadusimbura u Rwanda kubaka heza ejo heza hazaza murakoze ubwo tugumye kubihanganisha arakoze cyane bwana turi ku nkiko Francisco ni umuvugizi w'urwego rw'abatsibiteme rihuza abanyarwanda kanya tugezemo rero reka duhereze umutumirwa ijambo nimba hari ubutumwa afite bwihariye ashyikiriza abanyarwanda yaba se umuryango mpuzamahanga n'inshuti z'abanyarwanda ubwo ijambo niryiwe kugira ngo dusoze ikiganiro urakoze cyane Jean Bosco Ngarama umuhaye ijambo rya nyuma ndabashimira nyine ko ari wowe ubwawe ari na mugenzi wacu François Xavier turi ku nkiko twagiranye iki kiganiro kubera ibitekerezo mwagiye mutanga byazanyemo ikintu cyo kugira ngo abanyarwanda bagire icyo bavana muri ibi byose twavuze nkavuga rero ko mu gusoza ari RBB mwagize icyo gitekerezo cyiza cyo kugira ngo mwibuke mujye mutangire ubwo rwo kwibuka abanyarwanda basa naho bibagiranye basa naho bari bapfuye ari ibimonyo kandi bose kimwe n'abandi bibukwa buri mwaka hariya mu Rwanda barazize ibintu bimwe ibyago batikururiye byabagwiririye bose nk'abanyarwanda bakarinda barimuka
ariko byageze igihe cyo kwibuka ugasanga bamwe barasa n'abirengagizwa aribyo navuze ko iyo wirengagije umuntu nk'uwo nguwo niyo yaba ari umwe ntabwo ari byiza ariko niba uha agaciro umuntu umwe witabye Imana agaherekezwa mu cyubahiro abantu bakabagira igihe cyo kurira no kubihanagura nta mpamvu n'imwe yari ikwiriye kuba yakabayeho ituma utimbuka imbaga z'abantu bapfuye bazize urwubatikururiye inzirakarengane ntibabonye ubutabera noneho ngo ugerekeho no kuvuga ngo ntihazagire ubaririra ubibuka kandi mwese mubona ko byakoze kuri sosiyete nyarwanda yose ibimenyetso biba bihari ari ibyo guhahamuka ntimuzagira ngo hahamuka abantu bo mu bwoko bumwe ni abanyarwanda bose bahamuka n'abantu bose babuze ababo muri ariya bihe by'amagi navuga rero nti icyifuzo nacyanjye ku birebana na Communauté International nuko nk'uko byigeze kuvuga mu 2021 bari batekereje bari bagize kiriya gitekerezo cyo kugira ngo mu Rwanda ukwezi kwa kane kujye kuba uko kwibukiramo inzirakarengane zose zaguyemo ndetse ibyo bihugu mwigize kwibutsa bisaba ko byose byakwitwa Jenoside Rwanda Jenoside yakorewe Abanyarwanda kugira ngo hatagira uwibagirana hatagira uzumva yuko adafite agaciro nk'abandi bose mbese twese tuvuge duti igihugu cyaguriwe n'akaga cyaguriwe n'amahano ni mureke nk'abanyarwanda twese tubizirikane rimwe ntabwo bijya bikunda ariko nimukomeza kugira umuhate n'aba ngaba bibagiranye bagahabwa agaciro ntabwo nshidikanya yuko ari ejo bundi ndashaka kuba umwe hari umwaka utaha ari muri ibiri izakurikiraho hari ubwo buriya butegetsi b'i Kigali buzasubiza ubwenge ku gihe bakareka abanyarwanda bose bakajya bibukirwa rimwe nitwibuke intatane umunsi waba ubonetse ukaba wokwibuka abanyarwanda bose abantu bakarira abantu bagahozwa abantu bakabona ubutabera abatari babona kugeza ubu ngubu ndetse n'abarenganye abarenganyijwe bazira aya mahano bakagenda bakayabitirira ari uhari akarengane nabo bakabona ubutabera bwo kurenganurwa wagomye akabibaza uwagomewe agahozwa agahabwa ubutabera nkavuga rero nti encore une fois bagenzi bacu bo muri RBB muri mu nzira nziza ntawe ukwiriye kubaveba ntawe ukwiriye kuvuga ngo ari ikintu kibi gihari ibi ni ibintu byakagombye kuba byarakozwe na leta ubwayo aho kugira ngo ibone abantu baturutse ku ruhande baza kwibuka gukwiriye gukebuka ikamenya ko abantu abanyarwanda bose bangana ari mu byiza ari mu bubi ariko cyane cyane mu makuba nk'aya ngaya dore ko twavugaga na ziriya nzibukiro ziri aho ngaho bavuga ngo ni imibiri y'abatutsi bavuze ko ari iy'abanyarwanda niko kwaba ari ukuri kuko ariya magufwa hari hariya ntabwo wajya muvuge ngo ngiri ndabona igufwa ry'umututsi n'iri ry'umuhutu ni amagufwa y'abanyarwanda ntidukwiriye kurwanira ayo mabi baramutse rero bashyize ubwenge ku gihe izo nzibutso baba banazigumishaho uretse ko nta n'akamaro kazo nyirizina dushobora kuzahabwa duti wenda kuki batari bakufata amafoto amavidewo kugira ngo babike biriya bintu ugira imbere ugasanga ni nk'urupfu rukwitambitse mu maso rimwe na rimwe umwe avuga ngo ni umubyeyi we ari umubyeyi wundi nabo batanemera kugira ngo ajye anamuririra byaba byiza rero ko muri make mukomeza ibingibi kugeza igihe leta izumva ko yaba iyi ngiyi cyangwa se leta izumva ko akababaro k'abanyarwanda bose bagasangiye tukajya twibukira hamwe abacu bazize ariya marorerwa ariko cyane cyane
tukanavuga duti hakwiriye kuboneka ubutabera ntibihagararire muri 94 tukabura n'ibi ngibi byose bikomeje kuba bigamije bishingiye kuri 94 kuri genocide y'abakorewe abatutsi ngo yibagize ibindi cyangwa ipyinigaza abandi banyarwanda hanyuma rero abanyarwanda abanyarwandakazi namwe nkavuga nti mukomere mu ihangane cyane cyane mwese ababuza ababo imana dusenga izabidufashemo tuzongere duhure nk'umuryango nyarwanda wunze ubumwe wuje urukundo wuje urugwiro urakoze arakoze cyane ubutumirwa ku ijambo asorejeho turamushimiye cyane kuba yitabira ikiganiro cyacu kuba afashe uyu mwanya kugira ngo aganirize abanyarwanda kandi atange ubutumwa ni by'agaciro rwose nyine kubona abashyitsi baza kudusura bakaza no kuganiriza abanyarwanda arakoze rero umuvugizi wa RBB bwana turi ku nkiko twari kuba muri iki kiganiro hamwe na Muzehe Chondo Gervais tukaba tubashimiye mwese tubifurije kandi kugira umugoroba mwiza ugire ibihe byiza cyane turi kumwe Cyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana ikiza Cyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana ikiza kiruta ibindi Ni wo muryango ugana Imana nyir'ubuzima ariko kugira ngo uwo muryango ukinguke hagomba ijwi ry'Imana mu Kinyarwanda upfa n'ukwitaba Imana mu Kinyarwanda upfa n'ukwitaba Imana mu Kinyarwanda upfa n'ukwitaba Imana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana ikiza kiruta ibindi nta rupfu rwiza rubaho yaba jenoside cyangwa intambara uwishwe n'abihorera uwasize impanuka cyangwa se uwasize indwara abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira
abo bafandimwe aho bicaye baradusabira urupfu nico kibi kiruta ibindi urupfu nico kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi Jenoside yangiza impfubyi ariko ntikanyibagiza abandi bantu naho bababaye basize urugomo rutiswe Jenoside abo bavandimwe nabona abantu ndabasabira abo bavandimwe nabona abantu ndabakomeza abo bavandimwe nabona abantu ndabazirikana urupfu nico kibi kiruta ibindi urupfu nico kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi ishema n'urukundo byanjye si ibyo mvana mu buzima bwaha munsi si n'ibyo mvana mu bintu ahubwo mfite ishema ry'ubumuntu ndumunyarwanda igibanzirizwa na ndumuntu ndumunyarwanda igibanzirizwa na ndumuntu ndumunyarwanda igibanzirizwa na ndumuntu urupfu nico kibi kiruta ibindi urupfu nico kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi iyo myumvire y'ugucungurwa niko kabando kanjye ku rugendo nayivomye mu kwemera mfitiye Yesu Kristu ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda nico kibi kiruta ibindi urupfu nico kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi Bye.
bantu ni imana yabahanze bakaba mu rukundo rwuzuye rwa data urwo rukundo icyo cyanga cy'ubuzima bwanjye urwo rukundo niyo mizero y'ubugingo urwo rukundo nicyo cyerekezo cy'ubuzima nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi